ين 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 bavandimwe banje mwaje mumusanga bavandimwe kandi twasangiye umusaruro w'isuka ya sogokuru tugasangira nibere rya kibyeyi kandi tubereye mwana wanjye bavandimwe basema ku ntiye kwikuba no kwigunga umva kandi umva kandi umva tutinizeye muri inzira itambere y'umunezero kuva na kera abanyarwanda bacaga umugani ngo kwibyara gutera ababyeyi neza Niko byahoze mwana wanjye kandi ngo mubyeyi ngwezwa namake nk'isimbi none none kandi ngo mubyeyi ngo nta mubyeyi bimene nda maze rero ariko se kavu kavu na mwana wanjye karame wade tumiriye ngo twumva akazwi kawe keza cyangwa tugani twawe twize utuganirira kumva sa karimi kawe gashashenga mbese mwana wanjye wade tumiriye Na tubiye. Hawo nanze gushibura ntabashanditseho. Sema kuba muramuzi byankureye murabizi. Nashatse kwiyahura muranambaye igihubutse igihutyeho. Nduka ni yahure na imwe. Oyo uza oyo. Ntambwe nahise muri yo. Uzakubwe mayi na kugeneye. Oyo. Aya mwana wa. Ndabasabye. Mitamo kubanza kwibageza. Iyo mwana yifera kubwiye ati ntuzongere kumbya. Nikabana bo. Ngo ninza. Ngo n'abasirimu uzavuge kuri umugaragu wa data ari urabivuga akabivuga nyine yarabivuze ndabizi koko yarabivuze kavuna yarabimbiye uwo mwana yarabivuze ko nakabando wacumbagira gaho yemwe nagakono kitaje yemwe mwoka yemwe ndarasabye meke ndangiye ari kabana bubu bakwihanye koko meke ndangize bazabazwa byinzi mwoka bya mubyeyi reka kurangira ico vuga mwana wanjye vuga muzuko narushye njyango ya muhungu wanjye abone udufaranga tw'ishuri ntaryana njya rubanda njyango batamubinda kabinda amabinga nsanga ndavunikaye ndavunisha baramvuma ngira ngo uwo mwana wanjye naye kumutuka azaza b'umuntu none rero babyeyi bavandimwe nkomeze nabwiraga Najira ngo mbasezere. Ugiye kuza he kavuna? Nda basezeraho. Oya mwana wanje oya ndwuturushe. Ngaho. Ubwo nagira ngo tugendaze. Aha. Nagenda ngiye. Uraragira iki mwana wanje? Uraragira. Dore ngo ejo bundi sema ko yari yaje ashaka ko nkinduka. Fari. Ni yaje kugurisha ibyanjye. Hanze ko twakindutse. Oh. Uteni shamwe. Ngiye. Ko kavuna. Mwana mukeneye wimana bana bana ubwo napfuye ari gyo rwo erega mukagira imana mu mwese muteranye aha urubyiruko rw'ubu ngubu nitutaruhagurukira ngo turuhane bazatujya maduka data batira bitekere yewe ariko menya ari no gurere bikera baha kera nta mwana wagezagaho ngawe da kera umwana yubahaga ababyeyi ngabubaha akabatinga umuntu wagambiriye kunyica uhora ari ku gisenya karota ngo nakindutse naza azajya muri barumu nabe agasamba kitwarire wenyine none rero nagira ngo turangize ibyo nshaka kubabwira dore umunsi ukikiwe dore mbafite ari abahungu batanu n'aka ka gatandatu kakiri hano twaruhanye yemwe na mushiki wabo wicaye hano wananiwe n'amazu maze nk'abagabo mwe nzarubara uyu niwe ntanze ho umutware
ndarobara umukabaga abanyumana wanzaragabanye komera komera mwana wanjye uzatware ubaye umutware ndarobara tuya dutsina naya mahembe ndayimuhaye aza yirwanishe kuri mushikiwe barushye ubwo nabandi bose bazaza asigaye muze tugende ndiko bagabanya kare agasambu uri muntu ajya he undashya yirasha peza yamone yange iri kukageje kandi numuhoro ntiwagirwe ingaho abandi bahungu barahari bose ngende bereza kabanza kanze mukobwa we ngende yundagirira kandi ngigira kabaraga benzaruba mbese wowe usigaye gukora ikinyabusa ubuze kujya kumva ibizakurushya tutakiriho none usigaye hano ndabanza umpereza igishirira hanze aho ku gicaniro wowe se ntabwo uza ngo tujyane reka mbanze nitekerere umugongo mu njigo yanjye ye ariko banguke kuko nta kigomba gukora udahari ndaje bekoni byaringwa arandya kandi shisi bega ngo arampa rubanda se makuba kampa umugayo mu baturage akabaca kugenda iwanjye aramwaje se makuba aramwaje mu bavandimwe twavugiraga mu muvuru umwe Bega ngo arankoze isoni mu nshuti zikaba zisigaye zinshungera zinshengura umutima usigaye utinzemo indimba Bega sima kuba ngo ararya bamubyaye yo kabyara akabyirura nyabusa simwifurije kuzarumbya oya oya ntazarumbye ntazibaruka ibirumbo Imana rureme izamuhe yo sima kuba we Gendo uri Rwanda mwana uzabona nubwo ntakwifuriza urwo nabonye wanyeretse cyakora ngo utaranyaranyunya oya we reka nze nkwereke oya we sinabona imbaraga zo kuzarira kuri iyi si y'amarozi n'amazimwe aho urubyaro rwabaye rubanda ndagiye ndagende yahuye ntarundi narenteze aho kuzaribwa n'imbwa nsigaye nkumbagurika hasi nkururuka bampaye imbwa ziseka abashinyaguzi banshinga ibigwi byabo yo ye baba we kabuna ntazandenganye kuko umubabaro ishavu n'agahinda twarabisangiye ndarembye we yihangana rere kare agahungu no kukagezaho gufata umurindi wa mukuru wako eso nisogote cyangwa nishyire muri uyu mugozi oya ariko reka nimanike reka nurire kuri isanduku manike mwe najya mo atagira n'ugaruka akansanga hano ibyanjye birarangiye ntakundi ese isanduku yo kunyiterura kanshika urabeshya ariko wasandukuye ntabwo nisubiraho byarangiye reka nzenyurire rwose reka nongere nyurire wa mukozi wa nkwishyiremo ndagiye ntakundi mama ese uhuze he ntagutegere none ntacyo barageraho nikora uri reka se ndabe icyo ugiye hora ibara we yewe nirahuye we ikonye we nyagasani we ndagirane we yewe ugiye Oh,
Oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh